Bakunzi ba Shene yacu twiga isi TV muraho neza. Ngarutse muri aka kanya rero mbabwira ko ikiganiro twakoranye n'umuvandimwe wacu ku itariki 19 ejo bundi twe twagishyize kuri Shene yacu twiga isi TV, ariko haza kubamo akabazo katumaga abantu batubwira ko hari ibyo batumvaga neza, noneho biba ngombwa ko twongera kugerageza kugikosora. No tumaze kugikosora ubwo rero twagisubijeho, ubwo mwongere mugende mu kirebe batari bakirebye mu kirebe, ndetse n'abandi bose baduhamagaraga batubwiraga ko hari ibitameze neza cyane cyane nk'amajwi ya ndetse byose ko twabikosoye. Ikiganiro rero twagisubijeho abatari bacyumvise, mugende mwongere mucyumve ngira nk'uko mwabyuyumviye cyangwa se mubizi uriya muhanga wacura muvandimwe wacu twakoranye ikiganiro ni umuhanga cyane, kuko yagerageje gusubiza ibibazo byose mwibaza, ibibazo byose twibazaga mu mushinga wacu wa Pi Network, ndetse bimwe ntabwo twabiboneraga ibisubizo neza, ariko bitewe n'uburambe n'ubuhanga umuvandimwe wacu twakoranye ikiganiro afite muri Pi Network ndetse na cryptocurrency by'umwihariko, yadusubirije ibibazo byose twari dufite mu mushinga wacu wa Pi Network. Nkuko rero abapioniya bari barabitubwiye kuva kera mu mavideo yatambutse mbere, ndetse n'ikindi kiganiro twari twakoranye mu cyumweru cyashize, bari badusabye ko twagerageza kubafasha tugasubiza ibibazo bari bafite babazaga muri comment, n'abandi babitwoherezaga kuri WhatsApp. Ibyo byose rero muri kiganiro byarasubijwe mu cyumve mwitonze kuva ku ntangiriro kugera kwiherezo, aho muzasangamo ibitandukanye, ibibazo bigendanye n'amawareti, abantu batarabona Pi zabo, ibigikirebana na open mainnet. Ibyo byose rero byarasubijwe muri kirya kiga muri iki kiganiro twagiranye kuri izi tariki 19. Rero twakoranye byose birimo rero mugerageze kugenda mu cyumve, ndetse mu gisangize inshuti n'abavandimwe mwibuka gukora subscribe, like, share and comment kuri Shene yacu twige isi TV. Irabazirikana rero kandi ntabwo izabatenguha, muzakomezanya nk'abatubwiraga tese murabona muzagerageza kudufasha, ndetse na nyuma ya open mainnet mukomeza mukaduha amakuru ko makuru yanyu adufasha cyane rwose. Ibyo ngibyo ngira ngo murabizi ko n'umutumirwa yarabibemereye ko tuzahorana namwe, haba muri iki gihe turimo no mu gihe kizaza, haba mu gihe cya mainnet ndetse na nyuma ya mainnet, muzagenda muhabwa amakuru kandi abafasha kurushaho gusobanukirwa imishinga yose, ibyo turimo byose, ibyo turi gukora byose, kuko nkuko mubizi muzi ko uyu mushinga usaba ubuhanga buhanitse bitewe n'ibikorwa bitandukanye byubakiyemo, ndetse n'ibizagenda bikorwa byose muzi ko bisaba ubuhanga buhanitse n'amahugurwa ahanitse, ariko muhereye ku biganiro twagiye tubaha, ndetse n'ibiganiro tumaze gukorana n'uyu muvandimwe wacu w'umuhanga cyane muri Pi Network ndetse na cryptocurrency ubisobanukiwe cyane, ni rwose twemereye ko tuzagenda tubaha amakuru ndetse n'ubwo na training ku byo muzagenda mukenera cyose mutumva neza akabasha kubasobanura, nubwo nta umenya byose ariko hazabaho gukora iyo bwabaga, kugira ngo ntihagire usigara cyangwa se wajya mu rujijo rw'ibikorwa bizaba biri gukorwa cyangwa se akaba yasigara. Mukurikire iki kiganiro cyose mukirangize kuva ku ntangiriro kugera ku iherezo, kuko ndizeye neza ko ibibazo byasubijwemo ari byinshi, nawe ikibazo cyawe kiri busubizwe, uwo kibazo waba ufite icyo ari cyo cyose mu byo twagiye duhura nabyo mu buzima bwacu bwa buri munsi. Rero ikiganiro twagisubijeho, ngaho ni mugende mucyumve kimeze neza nta kibazo twagiye ngana harebe none twavugana. Yewe. Twavugana. Nta kibazo. Nane se ngo byifashe bite? Ya, ni sawa. Ni ukuvuga ngo abakunzi ba Shene yacu twiga isi TV hari ibibazo runaka bagiye bibaza, haba mu bihe byatambutse ndetse n'ibihe turimo muri iyi minsi, ariko akenshi ugasanga nta bisubizo biri kuboneka neza se, ariko nge nkurikije ubumenyi ufite, ubwo ni mpamvu nifuje ko twavugana nibura ukarakotwara ko niba hari icyo wa twunganira ku bisubizo bagerageje kubona, niba twa ko babona ibyisumbuye kurushaho, kuko buriya mu buzima abantu ntabwo banganya ubumenyi agiye havamo ugasanga hari usobanutse neza cyane cyangwa ubisobanukiwe neza cyane bitewe n'uburamba bifiteho. Ntacyo twavugana tukareba uko byifasha.
nuko bivuze nyine bose ntabwo umuntu amenya ibintu byose ariko igisubizo mbaye ngifite ntabwo cyaburanye kukivuganye hari nk'ikibazo umuvandimwe tugeze kuganiraho ambwira atese ko nakoze KYC mu bihe byashize umwaka ukaba wihiritse kandi nkaba nzi ko nayikoze neza none akawunti yanjye ikaba itaraba pasi cyangwa se nyine nkaba naraba pasi mu buryo bwo kuvalidwa ubwo byaba byarapfiriye hehe ya ndagiye namubwiye ko ndi bugerageze gushaka ibisubizo ubwo hari ibyo namuhaye ariko mvuga ko ndi bugerageze gushaka ibindi byabyisumbuyeho ndi bubaze n'abandi bamwizeye ko ejo kuba baba bafiteho ubumenyi ubwo ibisubizo biri buboneke nyine azabikurikira kuri iyi shene nta kibazo ni ukuvuga ngo ikibazo cya KYC rero ni ikibazo kiri rusange kandi si n'ikibazo njye KYC sinyifata nk'ikibazo ahubwo njye nyifata nk'igisubizo cya nyacyo cyo kubaka uno mushinga kubera ko umuntu wese umaze gukora KYC abaga ashobora no kuba yabona migration byanamukundira migrated ye ikaba vuba paye zikagera ku isoko ibyo bintu bikamuha uburenganzira bwo gukoresha paye rero impamvu uvuze ngo nyifata nk'igisubizo kuba idahari cyangwa se itaboneka nk'uko abantu babyifuza ni uko abantu babashije kubona KYC n'amafaranga bakagera kuri konti njyewe iyo mvuze amafaranga mvuga paye ko nyifata nk'amafaranga tumva mvuze amafaranga ukavuga ngo kuvuza amafaranga kandi ari paye njye paye ni amafaranga rero iyo paye zabo zageragaho babaga bemerewe kuzihahisha bikaba ngombwa ko bamwe banazangiza bakazisesagura yewe bakanazibiba abantu bakazibwa ibyo bintu rero byatumaga kuba timu intego yabo itagenda neza bitewe n'uko abantu bari kuzangiza bazihahisha nabi ku giciro kidashoboka cya feke kiri aho bituma rero abantu bahitamo kubima KYC cyane cyane abantu bamazemo igihe mu mushinga kuko abantu bagiye babona KYC ni abantu bashyashya bafite batanafite paye nyinshi ku buryo bagera no mu isoko bakabura uko bahaha bitewe n'ibiciro biri ku isoko kuko abantu bose bari bemerewe kuba bacuruza ku gaciro bashaka ugasubayo na babandi bakeya nabo bafite nkeya batabasha kuzikoresha ibyo bintu bigatuma umushinga wa paye ukomeza kuranenga neza kandi idashobora kuba yagira ikibazo cyo kuba yatakazwa agaciro rero nka KYC kuba itaraboneka ku bantu bose nkayifata nk'intuze nk'ikintu cyiza cyatuma umushinga wa paye netiwaka kugenda neza noneho ku bantu babonye KYC bakayikora ikanga cyangwa se ikaba under review ntibabone igisubizo byabaga byatewe n'uburyo bayikozemo kikaba kimwe cya mbere muri byo bujuje imyirondoro yabo ubwo nimvuga uburyo bayikozemo hari uwatanze ID nabi akayifotora nabi cyangwa se itasomeka hari uwanditse imyirondoro mu mazina yagomba kuzuzamo ayo myirondoro akayuzuza nabi agashyiramo idahuye na ID hari n'uwabaga yarasabye ikintu cyo gukora PNM to change umuntu wasabye ikintu cyo guhindura amazina wakoze kuri Riabot agakora edit niyo yaba izina rye ryari ryanditse neza wenda yari yararyanditse yarashyizemo kuko mu mazina harimo ibice bigera kuri bitatu harimo icyo bita your name in English your name in Kinyarwanda na usual name rero iyo yabonaga atarakoze izo stepu zose wenda yarashyizemo yo name in English kuko niyo dutangiriraho ibiri tubishyiramo indani mu minsi 14 baduha iyo rero yasanga atarabikoze akajyamo akongera agakora yo name in Kinyarwanda yabaga akoze n'ubundi edit yabaga yakoze kuri ya buto yarasubmitingaga rero umuntu wakoze aka kantu ako kantu kose uyu munsi ntabwo arabasha kuba KYC yaba passed niyo yaba yarayikoze neza kuko mashini izajya gukosora ibintu by'amazina bayubatse nyuma ubu yararangiye bagenda babaga ujya kuno kantu akaguha kamesa ari ubwango ngaho duha uburenganzira amazina yawe tuyakosore nk'uko wabishakaga ukabyapuruva ukabyemera aba bantu uyu munsi nibwo bari kugenda babona mesaje ariko nabwo ni umwe kuri umwe ntabwo ari bose ikindi abantu batigeze babona KYC mbere hari ubwo byatewe n'uko bamwe amakonti yabaga yarafashwe nk'aho ari fake robot kubera ko bamayiningiye mu matelefone atandukanye ugasanga muri fone yashyizemo konti zirenze imwe ishobora kuba ariye cyangwa ariya mugenzi we
yamara kumayininga agahita ajya muri restore clear data akayikiriyaringa anyuze akongera agashyiramo indi konti y'undi muntu akamumayiningira akazagarukamo. Icyo gihe fone yawe ifatwa nk'aho uri device nima akoresha application ebyiri konti ebyiri ugafatwa nk'irobo bigatuma utabona KYC. Abantu babahaye uburyo bwo gusubmitting ibibazo byabo bakisobanura, ababashije kwisobanura ama KYC yabo bagendaga bongera bakayabaha cyangwa se none umunsi bakaba batarayabona ariko bakaba bazabasubiza bakabaha KYC kuko nta mupioneer n'imwe uzasigara inyuma. Rero ikintu cya KYC uyu munsi tuvugana n'ubundi hashize nk'ibyumweru nka kimwe n'igice cyangwa bibiri bamaze kubikosora, bakosoye ibintu byose byahagarika byatumye KYC zose ziba under review cyangwa zihagarika. Abantu batewe na ya mazina, abantu batewe na system ya KYC ubwayo, ama liveness n'ibiki bikatuma biba under review, ibyo byose system yarabisubije. Abantu bose bari muri ibyo bibazo mvuze byate na KYC bakaza zahagaze kubera ibyo bibazo bose uyu munsi tuvugana isaha n'isaha KYC yajya muri system akaba yasanga bamubwiye ngo nakore resubmit cyangwa se agategereza igihe azayibonera. Bivuga ngo ibibazo byose byari birimo aho ngaho ntabwo bikiriho, babishyize ku murongo isaha n'isaha umuntu yabona KYC. Rero KYC si ikibazo rimwe na rimwe nyamvuga ngo ngewe n'umuntu umaze ikibazo cya KYC se njya nyimusubiza kubera ko nta kindi gisubizo usibye kumubwira ngo tegereza igihe konti zagerwaho ukabona igisubizo cyawe KYC baraguhaye urayikoze cyangwa se niba yari under review ukasanga yapasinze byarangiye. Kibona abakene kiba ari igihe cyo gutegereza gusa kuko hari umuvandimwe nzi neza wakoze KYC noneho irangamuntu ntiyiruka gutambika telefoni kandi ziko mu mabwiriza ntabwo biba byapfuye nyine biba byapfuye. Ubwo abona bo twabaye icyizere ko nabo hazabaho gukosorwa nibura bakongera bagakora cyane. Umuntu wese ufite konti iri under review system ikwetara amufashe nka robot azabona uburyo bwo gukosora KYC ye kandi bitanatinze kuko niba nkubwiye ngo ibyo bibazo byose system yarabikosoye abantu bose bari kuzibona. Icyaba akeneye ni ugutegereza ko agerwaho kandi niba yararetse ku mininga ashobora kutazabibona rwose, kuko kugira ngo ubibone ni ukujya muri konti iba ari active basha kuko niyivumbura akareka ku mininga azakomeza ategereze nyine ubwo azabirota ko yaje. Hari undi muntu twavuganye uri mu gihugu hanze muri biriya bihugu byo muri SADC yari afite ikibazo kigira gutya. N'ikibazo njye ntabwo nabashije kumubonera igisubizo cyihuse, ariko navuga ngo nzagenda mbaza abantu bagiye bisumbuyeho kubimenya runaka. Ako kantu ntabwo nagashatse amakuru ngo mpite nkafatisha menye icyo babivugaho nyirizina. Yarambajije ngo nk'umuntu bahaye KYC mu gihe cyashize nko mu mezi 6-7 ngo bitewe n'uko yari ari mu kindi gihugu ibyangombwa bye baje kubyiba byo kuba nyine nk'iranga mu rugo n'umunyarwanda. Noneho ngo kugira ngo azazi no mu Rwanda kongera kureba ibyangombwa biramusaba kugira kubanza kwaka nyine ibyangombwa aho ngaho mu gihugu aherereyemo kugira uburenganzira bwo kuza mu gihugu cye. Noneho ibyo bituma atabasha guhita akora KYC, none yashize amezi arenga 6-7 gutyo ndetse ngo ari kubona ko bishobora kuzafata umwaka bitewe n'igihe nyine n'ibyangombwa atarabona ngo abashe kuza mu Rwanda abone ibindi byangombwa. Ngo icyo gihe iyo KYC ye bazaye umwaka, ese azaba akifiteho access yo kuyikora mu gihe runaka azabona ibyangombwa kandi ntarenze nk'umwaka ngo bimeze. Ubwo niba ari cyo ubizi wenda wakubwira yari yayikoze yaratari ikora na rimwe ngo ayitangire. Yes, yaratari ikora na rimwe ngo ayitangire. Ni ukuvuga ngo undi wabagoye KYC ukibona message notification ya KYC ngo wemere ko wakwaplayinga KYC. Iyo notification yawe ifite valide agaciro k'igihe kingana n'amezi 6. Yego. Ni ukuvuga ngo y'amezi 6 ashize utarayikora irifunga, wakwinjiramo ugasanga yabaye submitted cyangwa se ukabona ntikirimo. Ariko ako kantu k'amezi 6 kugashyiramo bavuze ko kazahabwa agaciro kazatangira gukoreshwa tugeze mu gihe cya open mininet. Ni ukuvuga ngo umunsi twinjiye muri open nyine dutangiye gukoresha open mininet uzajya uhabwa KYC imara igihe cy'amezi 6. Uyu munsi ujyamo ukabona KYC ntuyikore ntubyiteho ariko ukaba uhamarana nayo amezi arenga 6 wazagarukamo ukayisangamo nyine ukaba wayikora uko iki. Ariko umunsi tuzatwatangiye open
izaba ari amezi atandatu kugira ngo uyikore. Amezi atandatu yashira utarayikora ugahita ufatwa nka roboti nk'umuntu nyine udakoresha iyo akawunti. Ubwo bahita bagufata nk'aho ufite konti irenze imwe, ukaba ufite indi wakoreye KYC nubwo ugahitamo kwijugunya kuko utatanga ibyangombwa inshuro ebyiri. Izo konti zizagenda zikurwa muri sisiteme rero. Ariko uyu munsi ntabwo navuga kuko peri mayonete itaratangira, ntabwo navuga ngo konti ye ngo iciriweho iteka ngo amezi atandatu ngo yararangiye ngo nta kibazo azabona. Ariko umunsi tuzajya muri open azihangana agerageza akore ku buryo yazaba yarabonye ibyangombwa, kuko amezi atandatu ashobora gutangira kwibara. Ashobora gutangira kwibara muri icyo gihe. Ha. Noneho nko ku bandi bantu bakoze KYC mu kwezi kwa gatatu dore ubu ngubu tugeze mu kwa cumi na kumwe, bakayipasinga bakaba batarabona payi zabo, buriya byaratewe n'iki? Hari ibintu bibiri. Ubundi iyo umaze gukora KYC uba ugomba no gukora migration. Mu bihe byashize mbere kuva mu mwaka wa 2010 muri 2021 2022 nubwo habatangiye gukora ikintu cyitwa migration ku itariki 12 z'ukwa 2022 itariki 10 mu kwa 12 ku itariki 28 nibwo migration yatangiye. Icyo gihe migration itangira yari automatic, kuvuga ngo wowe wakoraga KYC warangiza ugakora migration, ugategereza bakakuverifya payi zawe zikahita ziba migrated mu gihe kitatwaraga n'iminsi buri yabaga myinshi yabaga irindwi, zikaba migrated zageraho ugatangira kubara iminsi 14 yo kuba watangira gukoresha izo payi zawe. Byane natanye kuvuga ngo abantu batangiraga kuzikoresha nayo bakazangiza bakazisesagura, kiri mu bintu byatumye migration bayihagarika. Ariko none mu kuyihagarika none ntabwo ari abo bantu gusa, ahubwo harimo ikindi kintu baje kongeramo cyitwa cyitwa tentative KYC. Kuvuga ngo niba umaze gukora KYC ugahita ujya muri indi procedure yitwa tentative yo kuba bagukorera imaze akamaro kano no kugucekinga bwa nyuma. Abantu barayizi iyo bakoraga KYC kaba passed yabaga orange, kazaho amagambo ya orange akababwira ngo watambutse, congratulations KYC yabaye passed. Ariko ugasanga karindwi payi zawe ntiziragera muri wallet 8 niho bivuye. Ariko hano bakakubwira ngo abavalideta, ugasanga ubushobora kuba abavalideta kuko gaze ya pasinze. Kiriya cyiciro rero cyari cyo kongera, buriya iyo ukoze migration barangira bagafata igihe cyo kukwigaho bakareba konti yako nta makosa arimo. Ibyo rero nicyo gihe iyo ntuze attentive babaye bayongeramo, nayo yari sisiteme ikorwa na mashine by random ugategereza kuzagerwaho. Ibyo bintu bigatuma migration z'abantu zitaba, ariko zarabaye paused ntago zikiri automatic nyine. Uyu munsi kugira ngo migrated yawe ibeho nuko kwa team y'ubwayo igaruke ikongera ikajya kuri konti by account, account by account, kugira ngo bagende bakuverifying. Abantu bitewe n'igihe bagendaga bazikorera nyine numva baga bahereye ku murongo, kandi nabwo bikaba atari ibintu bihutisha cyane kuko atari byo bibaraje inshinga kuko bazi ko n'ubundi abantu zipayi zabo zizageraho bitewe n'ibikorwa bari gukora. Rero abantu bose batarabona migration nta gihe nta kibazo kirimo, ahubwo ni cya kibazo cy'igihe. Bagomba gutegereza kwa team ikikorera ibyayo, igihe cyagera rikongera ikaba yazirekura zikaba automatic zikajya zihita ziba migrated, ndetse niba ari zo automatic na nizo zitari automatic nabwo ikatangira kuzibaha. Nko minsi yashize nabonye yarakoze transaction ya miliyoni 50 za payi. Ko nabisobanuye ntabwo payi to mining ntabwo arizo baduha, bo bafite stock. Iyo stock bakuramo payi runaka bakavuga ngo izi ngizi tuzigiye kutangira tuzoherereza abantu. Nijoro nabonye yarakoze izindi, nka nijoro nabonye amawaliti arimo arazamuka bari gukora migration, bivuze ko hari abantu migration ziri kubaho. Kandi maze n'iminsi mbona bamwe mu bantu banjye hari abo payi zagiye zimuka bari kuzibona. Rero ikintu cya migration umuntu wakoze akazi niba amaze umwaka warayikoze payi zawe zitarimuka, ntekereza ko utahangayika, ahubwo ari ukutegereza nawe konti ikagerwaho. Kuko niba deja wanakoze KYC bivuze ko konti yawe itari robot ari iya nyayo.
cyangwa byakuna no rero konti yawe zizimuka bizagirwa nategereze ntanditwe natwe turatangira kuzikoresha ngo avuge ngo yababaye ngo bandi bari kuzikoresha we ntacyo afite ya mbere yuko dukomeza gukindi kibazo ndeka maze nibutse bakunzi bacu bashe na Twigize TV yuko bagerageza gukora subscribe bakibuka gukora subscribe share like and comment uko buriya hari ikintu badaha agaciro cyo gukora subscribe kuko ikiganiro kigiyeho warakoze subscribe waho kandi uhita ukibona ariko abantu benshi barareba gusa ntibibuke gukora ku ijambo ry'umutuku hejuru yari kureba ikiganiro bagibuka gukora ku ijambo ry'umutuku ryanditse subscribe kugira ngo ikiganiro igihe cyose kigiye bahite bakiho bahite bakibona ndetse n'inzogera batayibagiwe kibonera ku gihe bakakibonera ku gihe kuko iyo yakibonye yashize igihe hagiye usanga ibibazo yahuye nabyo kandi yakabisobanukiwe muri icyo kiganiro ugasanga nabyo n'igihombo ubwacyo cyane ya rero twari gusaba gukora subscribe kuri channel ya Twigize TV ubwo reka dukomeze ikindi kibazo kiragira kiti hari urutonde rw'amabanki twigeze kuvugaho ubushize ari muri Pi Browser hari ikintu nibura wagerageza kubisobanura mu magambo makeya icyo naruvugaho amabanki hari ni menshi cyane muri Pi Browser hari mu gihugu cyacu hari n'ataba mu gihugu cyacu nyine buri gihugu cya gifite banki zabo ariko nko mu Rwanda banki tuhafite ni GT Bank, Access Bank na Eco Bank izo banki zikurikiranye n'undi ntabwo ari inyarwanda yego ahanini ni inyamerika izo zose rero zirimo hariya zifite icyo bita kode zazo ziraninga kuri Pi Blockchain izo banki rero zikaba ari zimwe muri banki umuntu azaba afitemo account akaba yabasha gufata Pi zazo akazimura azishyira kuri konti ye wumva akaba izo banki zaba ziguhesha ubushobozi bwo kubasha gukora account ya cryptocurrency ya crypto money muri iyo banki nkuko ufunguramo konti y'amadolari ushobora no gufunguramo konti ya Pi ku buryo wazajya wohereza yo Pi zawe cyangwa ukazibikuza bakazikuvunjira rero icyo tugomba gutegereza ni igihe nyine babihuza na ya ISO 20020 bakaba batangira kuyikoresha rero iyi gahunda yo kwimuka yo urumva nk'uko mvuze ngo izo banki si zo mu Rwanda ntekereza ko aho ziri hose zifite icyiciro gikuru kirebera amabanki mu bihugu byose icyo cyiciro gikuru rero nicyo kizabaha buriya amategeko cyangwa se gahunda yo kuba bakwimura ibikorwa sinzi nagiye mbona hari n'aka message katuritse muri Access Bank avuga ko babaye bahagaritse ibikorwa ngo bari kwimura data n'ibiki byose ngo ibibazo biri muri data zabyo abakiriya bafite muri Access Bank iyo message bamwe bagiye bayibona n'abagiye bayinsharinga ngo nyireba ariko nta kintu ndi kuyivugaho kuko ntabwo mba muri mu mahedikota y'abo bantu kuba babibyahuriranye n'aya matariki ku itariki bavuga ngo itariki 18 baba barimura ibintu ntabwo nahita mvuga ngo buriya nibyo bari gukora nibo babizi ibyo barimo gusa igihe nikigera niba ari byo bakoraga tuzabimenya niba ari ariko amatariki gusa icyo twakwibutsa umuntu amayininze paye ni uko njyewe namwizeza ko ari umuherwe hari abantu mbona ntazi ibyo barimo ukabona abantu benshi ntibasobanukiwe paye icyo ari cyo abo ngabo bareke bazisanga muri za rigori baraniwe kubyakira kwiyakira amamiliyari akayabona kuri konti ye akubare ndi kurota nasasese byagenze ntabwo bakwifata nk'ubuzima busanzwe akayifata nk'ikintu kikomeye agomba kucyakira nyine ko cyabaye mu buzima bwe cyarangije no kuba kitari ikintu kizaba ahubwo cyarabaye kuko amahinyenga nyine arimo njyewe nabyo mbwira abantu ngo ni amahirwe twagize muri iki kinyejana kuko amahirwe twagize muri iki kinyejana mu binyejana bizaza si yo mahirwe abandi bazajya sibyo uyu mushinga uzagera igihe yenda uvuge ngo wowe abantu gufungura amakonti bakamahinyenga birarangiye basigare bakoresha izihari uri kumva rero twebwe n'umugisha twagize wo kubimenya ndetse tukagira n'inema yo kubyakira no kubikora kuko hari abandi bibwira bakagutera n'amabuye n'igihe kitari kera cya hafi kuko nabonye ibikorwa babigeze kure cyane nk'iriya Stellar Protocol ni umushinga nawo Pi ibarizwaho ariho ifite protocol OS Pi OS suruse kode yayo niho iraningira ruvuga ngo imishinga yose
iho ufite ihurira na currency ndetse na cryptocurrency barimo barayarengera yishyira kuri Stellar kandi umushyika uzatanya akorana na Open Mainnet ya Pi Network. Hariho coins bazaba babasha kuba bakuramo exchange zigera kuri 40, harimo na Visa card na Mastercard. So coin harimo Bitcoin Cash, Bitcoin, Litecoin, Ethereum n'izindi nyinshi cyane. Urumva coin 40 ntago wazirondora ngo uzirangije, ziri kuraninga kuri Ostra protocol iriho source code ya Pi Network. Rero vuba bidatinze amafaranga bazatangira kuyakoresha. Nibatakira akora amafaranga bazaba bafite ikibazo, ntabwo bazabyakira bayareba batabasha no kuyabara. Bizabatungura abagw'igihumure cyane, birabirasaba ko batunganya. Bakabaye baranabirangije gutunganya amayindi yabo hakiri kare, kuko uyu munsi barakererewe niba bataratunganya amayindi zabo, kuko barifite amafaranga ndetse atanoroshye. Hari undi wambajije ikibazo kigira kiti wambarihe, wamumbarije muri ve ngo yakoze verification ya email irakunda mu gihe cyashize, ngo nyuma asubiyemo asanga nta nyine ngo yagarutse iri muri ya sura nkaho atigeze akora verification, ubwo byari byaratewe ni aho ngo namukuriye igisubizo bagaterereza kubaza umbwire niba ari wowe wabasha kubona. Cyabaye cyose ni nk'uko iyo unakoze you know verification ya Facebook hari igihe uyibona muri konti ya ko iri signed ko ayikoze, ariko kwinjira muri waramo kugize n'ikibazo ukoze log out ugashaka gukora login ukoresheje Facebook wayikoraho bikanga. Ukumbi wazajya gucheking, hari n'abantu bataza ukuntu babicheke ngo bamenye ko fib yabo iri automatic. Nkabaranabonana no kubwira umuntu wese utarakoze phone number verification akaba yarakoze ya Facebook gusa, konti ntabwo iri security yo kuba yayinjiramo igihe icyo ari cyo cyose, kuko ni mbere yuko ukora log out nta fib phone number, nta phone number igeze ukora. Biba bisaba ngo ubanze ujye muri Facebook account ya nyirizina, ubanze ujye gucheking umenye neza ko Facebook yakiri signed kuri Pi account kugira ngo uzabashe kugaruka kwinjiramo, kuko ubaye utarabikoze kwinjiramo byazakugora cyane. Rero hari abantu batajya bamenya n'ukuntu babireba, kandi abagomba kujya muri Facebook nyine akajya muri setting ari ahantu abirebera handitsemo ngo web and application, niho ashobora kujyamo akamenya application zose ziri signed kuri Facebook ye. Iyo adasanzemo iya Pi nyine iba yaravuye akongera akayisayininga, iyo yaravuye mo akaba yakongera agakora nuze verification ahita ayisayiningira muri Facebook mo indani, kuko ubundi verification muri konti bimwereka kuri signed ku ivivuye hariho kaka Nike. Rero iyo nk'uko Facebook yavuga ni nako na email ishobora kuvaho, ariko kuri niba ajya bibona iyo winjiye mara muri phone muri zira profile ya Pi Network akamanuka muri settings zayo, hari abona ama verification yose ya email na ya phone number na ya Facebook asanga kuri password ndetse no kuri email handitseho ngo update. Okay, utuntu tubiri ushobora kutwa update, niba bivuze ngo wahindura igihe icyo cyose yashaka gukora Facebook ugashyiraho n'icyangwa ugakora email ugashyiraho yindi. Rero niba abona itari Nike cyangwa se itavivu yashobora gukora kuri update ya email, akongera bakamusaba bwo gushyiramo email ye akayishyiramo inshuro ebyiri agakora verification agahita ajya muri iyo email imindani muri telefone ye muri email akajya muri spam akabonaho message itangizwa n'amagambo ngo click here here, iba ari ubururu akayactivating ikaba ubururu nyine akongera ikaba successful ikaba verified. Kandi iyo email buriya ni ingenzi kuyikora ngo ibe verified, kubera ko muri Open Mainnet tuzaba tuyikenera cyane. Iyo tuzatwakiraho ama message yose ama transaction twakoze buri kimwe cyose ume message tubona message ku ma email yacu, no guhindura ya ma email na ya ma code tuzajya dukenera kwakira kuri email, rero email igomba kuba nayo ubwayo iri valide, ari email isanzwe ikora ayikoresha ifite access agashyiramo email. Rero guhindura email ntibigoye, yakongera akayihindura nabire yakongera akayihindura akayacyata cyangwa agasubiza miye yari irimo akayapudetinga neza. Ko nubwo basobanukiwe, ndizera ko basobanukiwe, ubwo uzongera kugira ikibazo nyine ubwazabaza azabaza urahari kandi uzagenda udufasha nta kibazo, kugira ngo ubashe gusobanukirwa uyu mushinga. Tunabibutsa ko kwa kucyumwira nk'uko babajije ibyo bibazo bajejemo ni bike mu byo bampaye, mfite liste y'ibibazo birenga 40.
bifuza ko tuzabasobanurira cyangwa bizaterwa n'uko ikiganiro kizareshya nzaba ndi kureba iminota nimbona kibaye kirekire nzabicamo kabiri nyine kongera ikindi kiganiro ikintu bamenya bigeze kumbwira abapioniyanizi ndabakunda cyane barambwiye ngo tuzabafashe ngo na nyuma y'amenyineti hose ngo tuzakomeze dukore ntawo twagiye sibyo cyane turabigeze ko ntawo twagiye tuzakomezanya kugeza ku mpera z'isi cyangwa se kugeza ku buzima bwose dukeneye tuzakomeza tubafashe tubasobanurire ibibazo byose bazagira bituma babasha gukoresha payi zabo neza kandi mu mutekano nta n'akandi kantu ntabura kuvuga bamaze iminsi abahaka bameze nabi cyane cyangwa basikama bari kwiba abantu cyane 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 abantu bakoze maininet immigration bakaba bafite payi zabo kuri wallet ikira shambure muri wallet dufitemo shambure ebyiri dufitemo shambure ya testnet na open maininet testnet ifite akadomo k'umutuku Mainnet ifite ak'icyatsi nicyo kiranga rero muri mainnet harimo button ya notification iriya button ya notification abasikama niyo bari kwitwaza bari gusikama ngo bakakoherezaho mesaje yo kuvuga ngo wenda ngo admin wallet admin request ukabona ni notification ukagira ngo uvuye muri core team ukiha kuyisoma ukayifungura akakubwira ngo notification ngo ishyura ngo pay is needs ngo kora payment ngo ukomeze igikorwa ukibaza ubundi umuntu muzima utekereza neza yakora payment atazi ikintu agiye kwishyura cyagiye kugura ubundi ubwo rero wihaye gukora iyo payment ntukore declining ngo uyihagarike ugakora payment n'ubundi ukishyura umubare baguhaye runaka pay bakwandikiyeho uhita uva kuri konti yawe ugahita ugenda uba wishyuye nyine ngo wibaze icyo uba wishyuye nawe so ntabwo rapiyonero kujya abanza bagashushoza bakareba ikintu cyose bakire mbere y'uko bagikora bakajya basoma badakora hari abantu batazi badasoma ahubwo bagapfa gukora ibyo bari kwereka byose kuko atasomye abo bantu rero nibo bari guhura n'ibibazo byo kwibwa no kuba amafaranga bayohereza mu kanya akagaruka avuga ngo yayabuze akaba yayabuze akaba yagiye bakaba baramwibye rero bajya basoma ikintu bagiye gukora niba atanabyumva nawe ashishoze yari mbere yo kubaza kandi akore decline ntakemere notification yari yose zamo hariya ngo abe yayakoresha hari n'abandi nabonye bafite ikibazo cyo sinzi n'ukutamenya hari ukuntu bafite imyumvire yo kwanga kwinjira muri pay wallet cyangwa muri pay browser ngo batinjiramo bigapfa agatinya kwinjiramo ngo nabikoraho birapfa agahora bireba nk'uri kureba ikintu hari cy'igikoko yahangayitse ngo ninjiramo ndabyica kandi agomba kwinjiramo akabyiga uko bikoreshwa ahubwo agahora afite ubwoba ngo nibikoze nabi byatsa none abo bantu ikibazo bakunda guhura nacyo nuko iyo habaye akabazo akinjiramo nkubwiye ko harimo ibice bibiri open mainnet ifite mainnet y'icyatsi n'ak'umutuku noneho yaramenyereye nko kuba abona nko kuri ntuze hariho nko kuri testnet wenda nta pay ziriho cyangwa se wenda ziriho nkeya akaba afite n'izindi zabaye migrated akabonamo yarahinduye option ari kuri testnet noneho nko kuri mainnet yagira akabona nta pay ziriho kuri testnet nyine kandi yari amaze iminsi abona ishusho ye nyine abifunga agahita abona ibintu nyine biriho nyine biriho noneho yabona yarahinduye ntabyite akabona wenda agiye nko kuri testnet wenda zashizeho yakoreze amatransaction cyangwa se hariho umubare runaka akabona wahindutse agahita avuga ngo banyibye cya gihunga afite cyo kuvuga ngo bamwibye agahita yihutira ngo gukaza umutekano ngo konti mo barayinjira agahita akora kuri reset passphrase ako kanya ngo arahinduye ngo umuntu wamwibye ngo arabimuhinduye nagenda ubona iki kintu cyajya kiba ku bantu benshi akihutira gukora kuri reset passphrase ngo kugira ngo umuntu wamwinjiraga muri wallet atazongera kwinjiramo wakibwira ko ngo amuhinduriye password kandi agikora kuri reset wallet zose ayo mafaranga yari afite kuri mainnet yose ahise agendera niyo wallet ihita ihinduka kuko nk'uko nabisobanuye pay browser igendana na pay network account imwe iyo ukoze kuri reset uba uvuze ko iyo wa passphrase yawe itakigufitiye agaciro utakiyikeneye bagahita bayikora no muri system yabo bagahita bakujenetingira indi passphrase cyangwa igiye kugendana niyo na konti yawe isanzwe ufite rero pay zose ziriho ziba zigiye
rero nkaba nababwira nti bareke ibintu byo by'igihunga byo kuvuga ngo mbikozeho byapfa ahubwo ajye mu byiga menye kubikoresha ntacyo biri bube ntago payizava matazohereje ntabwo yakwibwa atabigizemo uruhare na nibajyemo biga gukoresha pay browser ndetse uko banakoresha pay browser amari mining yaba arihuta babaha amari word kuko binjiye muri pay browser ashobora kuyikoresha pay browser nkuko akoresha chrome asacinga amakuru yose nkuko akoresha google akajya agasacinga ibintu pay browser ibyira bikora nayo ni nka chrome n'ubundi uje ushaka gusoma amakuru yo kunyarwanda kugihe.com byose wakwandika muri pay browser byose ukabisoma uko uyikoresha niko mining yawe yiyongera kuri mining ikurikira y'umuzi ukurikiraho rero ibyo byose nibikuramo ikintu cyo gutinya kubikoresha ngo birapfa akajyamo akabikoresha bizamufasha no kumenya uko pay browser ikora nuko nazakoresha pays aya cyangwa se nacyo nicyo babonye badasobanukiwe bakihutira kukibaza bagarana no kugisobanukirwa bajye babaza bareke kugira nina na mpamvu na ya nabahaye link ya groupe bazamo bakaho babarizamo ibyo bibazo byose link twara ibahaye kuri description y'iki kiganiro n'ubundi ya WhatsApp n'ubundi za bintu iyo link bajye bamenya ko ari niya pilot ni logistique izajya ifasha kubazanira ibintu urabizi ibyo ko nifuza ko twazakora ikiganiro muri iyi minsi tuzagikoraho ariko bajye bamenya ko niba baje bataje baze kubaza ibibazo gusa bya pay ahubwo baje no kumenya ko iyo pilot yari izajya ibazanira ibintu cyari cyo izajya ibazanira ibintu n'iki noneho banasobanukirwe uburyo ki pilot yabayeho igihe yabereyeho uko yahatanye muri hankatoni ndetse n'abayihagarariye mu gihugu bamenye bande bayihagarariye abayihagarariza niba tuzi ningesho wa mbenwa n'undi witwa Nizeyimana Justin turi babiri ntabwo ari umwe turero nitwe tuyihagarariye muri ikiganiro niwe uhagarariye payiroti na mugenzi wanjye witwa Justin Nizeyimana dukorana dufatanyije ubwo rero nibaza muri iyo pilot bajya bamenya ko atari ukubafasha ibibazo bya pay muri rusange ahubwo izajya bafasha no kubazanira ibintu hirya no hino ndetse bakabasha no gukoramo akazi kabo mu buryo system ikora bazagenda basobanukirwa mu minsi iri imbere ndifuza ko tuzakora ikiganiro kuri pilot Rwanda nizera ko muyongeraho nta kibazo cyane rwose na hoya ntabwo urihinduye n'undi uzi ubu ugomba kurishyiraho kuko niho niyo rusa y'aya makuru nubwo ngo pilot Rwanda nayo tuzayibabwiraho ku buryo burambuye uko izakora akamarira izagirira abapioniya kandi mbibutsa ko yatsinze muri hankato yakubwiza barabizi icyo kiganiro uvuga twarakibakoresha babashije kuboneka nkuvuga ngo bajye bajya muri telegram niho dukorera ibyo biganiro byose tukababwira tukabakoresha inama twarabasobanurira muri rusange ariko bose siko baba bahari n'abandi bazaza bazabyumva muri icyo kiganiro tuzakora ikiganiro gihagije tugishyire ku mashene yacu nta kibazo ariko yenda si ugukumenesha ibanga ubumenyi ufite ni bwinshi kandi buri wese arabyumva uwagutega amatwi wese ahita abyumva direkiti ubumenyi ufite ni bwinshi bugendanye na cryptocurrency ndetse na pay network mu by'ukuri wabugezeho ute ubimaze nk'igihe kingana iki ngo ugire ubumenyi bwiza aho ngaho niba ari ibanga naje twabitumye aya nta banga ikintu cy'ubumenyi burya ahantu umuntu aba akora ubumenyi ni byiza ko hasheyaringa n'abandi bashaka bagakurikiranaho bakabugeraho ntabanga riba ririmo ubundi njyewe nabwo nari ndi muri CZM secondaire nigaga IPRS Kicukiro benshi barayizi yego nibwo nabaye interese cyane mu bintu bya cryptocurrency ngenda mbibona nyine mbibona ndi umuntu ukunda gucukumbura n'ubusanzwe bansoma cyangwa ndi kwandika ibintu byanjye by'amafilime niberamo yego rero mbashaka kumenya utuntu dushyashya cryptocurrency nakunda kuvuga ngo ijambo bitcoin natangiye kubibona kuva muri 2015 ndi mu wa gatanu wose bitcoin ni iki wati byifashe bite nibwo rero nari mfite gahunda yo kuba nakwiga civil engineering muri university ariko nsanga atariyo nkeneye kuko namaze kubona ko ubwubatsi niga construction
usanga ubwubatsi niga buriya nanone bisaba ibindi bintu byinshi kugira ngo ushinga kampani muri kino gihugu abantu babizi hari ibyangombwa birimo n'ibikoresho ndetse bitoroshye babasaba ndavuga n'ubundi kuki ntakwiga blockchain technology yego jyewe ubwanjye nakoze research nsanga hano mu Rwanda ndashobora kubona ishuri rinyigisha ibyo bintu yego no mu Rwanda gusa no muri Afurika hafi ya yose wenda aba Nigeria nibo batangiye kugenda baza nyuma yaho nabwo abapeti baho bakabaha rugari bakabihorera bakakurikirana no by'ikoranabuhanga ndetse no muri South Africa ariko nta shuri ryari hariyo ko umuntu yavanga agiye kubyiga uwo munsi nibwo nafashe gana vuga ati njye rero ubu ngo na university nayo nkeneye yo kwiga construction cyerekanige blockchain natangiye gusoma blockchain nshaka ibitabo nshaka imfashanyigisho nyinshi cyane kugira ngo menye cryptocurrency cyari cyo n'ibyari byo ntangira kuyiga kuva ubwo munsi vuga ngo ndashobora kujya kuri level yo kubaka blockchain yanjye ndetse na cryptocurrency yanjye ayo masomo nayagezeho ariko ndacyayiga niyo mvuga ngo mba ndi kwiga ndacyasoma uburyo nakubaka blockchain technology blockchain yanjye ndetse na cryptocurrency yanjye nubwo mu Rwanda bataremera cryptocurrency ariko nabo bari muri gahunda yo kubaka digital currency ku buryo nabo mu minsi imbere nabo bakaka blockchain yabo nabwo bizaba ari sawa bashobora no gukenera abantu babo bakira izo blockchain nzaba ndi kuri level yo kuba nabasha kubakira blockchain igihe bazabikenera kuko aho ngeze mfite amasomo imbere yanjye ndi gusoma anyobora kwiga ibyo byose kandi ibyo byose ndabyiyigisha rero naho ngaho nagiye menya n'ibindi byinshi cyane bishingiye ku mushinga wa blockchain technology ndetse na cryptocurrency muri rusange n'ibindi bishamikiyeho ibyo bita NFTs, metaverse ni byinshi cyane birimo nabashije kwiga n'ubu nkiga uko ikoranabuhanga rigenda rizamuka umunsi ku wundi ariko nta gutegereza ngo mfata nongeremo akantu gatoya tuhite dukomereza ngo warugeze abantu bamenye ko nta gihugu kizasigara muri isi kidakoresheje cryptocurrency kuko ikinyejana tugeze mu isi y'ikoranabuhanga cryptocurrency niyo igomba gukora niyo mvuga ituma nta gihugu kizayisimbura ya wakubega nta kibazo bagomba kubyiga rero kugira ngo babimenye nanjye nuko nguko nabyiga niyo munsi ndacyari gusoma yego mazemo kuva urumva ni nka RDMSC umunsi imyaka 8 giye kuzura ukurikirana ke buto karenze nkurikirana ari cyo kintu ni rwa nsoma birangiye payiraza yituramo ipaye rero buraya yaje mvuga nti yaje kugihe yego yavuga nti ushobora kuba ari nange yaziye ko yaje mvuga nti niba bitcoin yarancitse muri 2009 ntayizi bifuza ndi coin ifite gahunda nzagenda nayo ikagukinika ikancika nayo siriyane ikancika ati ngomba go buraya yaje maze igihe ndara buraya ibintu byanjye byose ngiga nijoro ndara kuri mashini nicaye ngende umuntu wicara kuri mashini kuva saa manka kugera saa moya za mu gitondo nicaye kuri mashini ifite internet igenda neza nta gusinzira ndi gukora ibyo bintu byose by'ama blockchain ndi kubyiga rero yaje ndara nica ndi gushaka ko niba ufite gahunda hari n'izindi nayo narabonye nazo nzifite nazo narazi miningaga ariko nshaka iri serie yahata nka paye nibwo paye yahise nahise nyimenya rero kugo nagize umuvandimwe arakanshe yaringa ndavuga reka nkakurikirane ndebe nsanga ihuje n'ibyo nashakaga nifuzaga kurikirana gutyo kuba yaza nayimenya rero kugera kuri ibi bintu byose mvuga wakumva wenda ndabyumva ntabwo byishyize mu mutwe wanjye ntabwo byishyize mu mutwe wanjye rwo igihe kigera ku myaka 8 umuntu asoma aba yarasomye ibintu byinshi cyane aba yarasomye ibintu byinshi ndetse abasha no kubyumva vuba nubwo bazana ikintu gishyashya ubaye ubyumva uhita umenya aho kiva n'aho kigana n'ibyo bagiye kugikoresha birakorohera amakuru menshi kuko yaje sanga n'ubundi uri umuntu umenyereye ibintu bya cryptocurrency none wowe utangirana nayo ku buryo ikuru ryose uba urifite muri make cyane ndetse kubera kuyimara mu gihe wowe uzi neza aho igana uzi n'agaciro kayo ndahumva cyane ndahumva ubu ntabwo waje umbwira ngo nta gaciro ifite ndakubwira ati vuga uvuye ahangaha bubyihoreye wege jya ujya kwiryamira ubutegereje uzabona agaciro kayo utegereje agaciro kayo. Pai network igiye guhindura ubuzima kabisa.
cyane cyane hari abantu ro muri yisi bo bazi ko ngo nibe ikintu bakimubwiye ahita sarura ko kanya agusarura no muri white paper byanditsemo abantu bose baba muri pine network bavashije gufata umwanya cyangwa none uyu munsi bacyufata bagasoma white paper twese zifite muri konti zacu nimbarwa muri pine network ikintu cy'ambere uvuga ngo pine ntabwo ari amafaranga yihuta ati niba ushaka kwirya ugomba kwicara ugatuza ugatuza ugategereza ntabwo ari kwinaga ari amafaranga yihuta uzabona igihe cyose ushakiye bari gukazira bitonze agwashaka yamishije yuko uza nka wa mishinga y'imiti ha ni innovation ni kadi ka revolution cryptocurrency ije giye gusiga gukora ibyo bitcoin itigeze ikora nako bavuga rero ntabwo yazi giye guhindura ibyo batabandi batagezeho ibizo ngo imari iminsi ibiri bayubaka bashyire hari igomba kuba ari produit yujuje ubuziranenge kandi koko ikosora inagera kuri intego yabo nkuko intego yabo ntabwo ari open money net ahubwo intego yabo nuko iba kuri side down financial freedom kuri buri muntu wese akabasha kwikorosa ubuzima bwose bwa buri munsi kandi igihe kirekire kandi n'agaciro ifite koko kagakomeza kagakomeza ntitakaza agaciro ako kanya ko byifashe niko byifashe kuko n'ejo bundi kowa yaraje itangirira mu madolari hafi za 3 na ako kanya irazamuka igera muri 5 hafi 6 nabo nabibona basubiye hasi basubiye inyuma bajya kubaka munsi bari kubaka ecosystem yabo ya basanze bitari guhura basubiye kubaka nabo bategereje rero umushinga bazawubaka nawo gere ku rwego bifuzaga ibazifusha ubusa bazifite kuko ko nayo iri kubaka ibyayo ecosystem yayo ndetse nayo itoroshye bari kubaka uko bisunze web gatatu ariko bagira umenya ko umushinga wa cryptocurrency atari ukuza bahita barya amafaranga abenshi rero ni gutyo abantu bacika intege bagira batemba abenshi zashaba bamazemo n'umwaka reka abanyina afite ikibazo n'ikindi cyo n'abantu batamaze n'igihe ndabizi bakaza ziko agiye guhita sarura ngo ashire inzara yarafite kandi umuntu agomba kwakira ibibazo byose harimo n'inzara akamenya kwigomwa kugira ngo abashe gutegereza cya kintu gifite imbaraga cyose agomba kubyakira agatuza agategereza igihe bizarangirira kandi uko ikoranabuhanga umuntu arigenda inyuma ntabwo rimugenda inyuma niba ukoze bigaha bigapfa ugomba gusubira inyuma mu makode yose wubatse ukayasenya ukareba ahantu byapfiriye ukongera kubishinga ntabwo ari ukugenda baterateranya akantu kose aha noneho reka tuvuge ku kantu ka open mainnet open mainnet wowe uri kuyibona kuko ngiye buriya nyigereranya nk'umudamu utwite kuko buriya umudamu atwite inzu itangirira ku munsi umwe ibiri itatu igafata amezi icyenda kandi uko agenda atwita hari ibimenyetso agenda agira ku buryo umuntu yamubona akavuga ati wah uriya mudamu inda atwite igeze mu mezi ane igeze mu mezi atanu igeze mu mezi $1000 hafi kubyara nibura bitewe n'ibimenyetso open mainnet reka tugiranye n'umudamu utwite urabona nibura wowe uyibona ute ugendeye ku mudamu utwite muri make kugira ngo tubashe kugenda guha abantu icyerekezo uko nari nabisobanuye ubushize nari navuze ko open mainnet nayo ni periode izamara igihe ifite tape bare tape tape bare tape rero uko bagenda bubaka nayo ntabwo ari uruzingo uzahita yituraho yose ngo muhite mutangira mukoresha ibintu ariko kurikije n'ibikorwa aho bigeze ni nuko umushinga wari kwihuta wubaka urabona ko nayo tugiye kugera ku itangiriro ryayo mvuze itangiriro ryayo ntabwo mvuze iherezo ryayo tutagira ngo iraje isibafu duteganya ko rero bigenze neza muri roadmap ya kabiri bazasohora mu kwa 12 ku iherezo ry'umwaka bazatubwira gahunda y'ibikorwa bigiye gukorwa muri open mainnet ari nawe ashobora kuzamo open mainnet iri limited muvuga ifungiye ku bikorwa runaka bimwe bakabyemerera ibindi bakaba babiretse bakazanye n'abifungura gahoro gahoro bitewe n'uko bari kugenda bubaka ubwo rero uko bategura iyo gahunda ya roadmap bazaduhamo n'uko igiye gukurikira numva ikintu cya open mainnet twashingira kuri roadmap V2 cyangwa version 2 izasohoka muri December tukayireba ariko tukamenya kuko biri ko zishobora kuba intangiriro bya open mainnet iri limited itana aba n'intangiriro bakatubwira igihe limited izatangirira imaze izakurikiraho nayo atari menshi rero iri hafi nayo kugera nayo biteguye mu by'ukuri ubwo twakitegura ko mu mpera z'ukwa 11 intangiriro nabiri tuzaba n'abadaro V2 izi gushingira ku mafeedback turi gutera nkana kugira nane bisaba no gutanga feedback kuri roadmap ya mbere kuko nizajya na
ibikorwa bizaza muri roadmap ya kabiri bakayitanga kugira ngo tuzabashe kuba twabona ibisubizo byiza natwe twifuza nk'abapioniya muri roadmap ya kabiri. Ya urakoze cyane ku kiganiro tugiranye, ariko nshishikariza abapioniers ndetse n'abavalidators urushaho gukurikira iyi channel ya Twigize TV ndetse n'izindi channel mwakajya mukurikira tuzagenda tuzibabwira bityo n'ibiganiro bizagenda ziyitisha tuzazibabwira ku buryo muzajya mugerageza kuzikurikira zose kandi zizajya zibaha amakuru ashyushye cyane nk'aya yose muri guhabwa. Ya twajegeza gukora subscribe, like and comment kuri iyi channel yacu, ubwo kandi mumfasha tugashimira uyu muvandimwe wacu ubashije kuduha ubusobanuro butandukanye ku bibazo twibaza. Ari showam benwa bakomeza kurikenza yatubabwira ntaribe. Yeah, alright, thank you so much. Urakoze cyane ubuye cyose tuzaba gukenera tuzajya tukwitabaza cyeze twitabaze bongereza kudufasha mu bibazo bitandukanye. Sawa Twige TV. Twige TV tuzafatanya fresh. Yeah. Sawa turi kumwe. Yeah, ugira amahoro turi kumwe cyane. Fresh. Yeah.